Akinjira. Karibu ni mitere. Majezi wagani iki? Tutuje kwerekana imishinga twumvise ko mufite abamusha gutera inkunga. Yego. Twari tuje nawe ngo gutera inkunga. Ah, ndabyibutse. Koko twatanze itangazo kugira ngo uyu munsi abaturage bose baze bagaragaze imishinga yabo leta niyishimira batera inkunga. Okay rero ndagiraga ngo urabona ko hano ari hatoya ndabizi nta niyo ngibuze gusigara ndagira ngo ibi bintu tubyimure tubishyire hano hanze ndabizi haraza benshi cyane kugira ngo tubashe kubakira hano urabona ko harashyushye cyane kuko ari no mu mpeshyi ndagira ngo mumfashe iyi meza hamwe n'intebe tubyimure hano hanze then tubakirire hano hanze nibyo byiza kuko hano ntabwo hisanzuye haba hashyushye urabona ko ari no mu gihe cy'impeshyi ndumva biraza kudufasha kugira ngo tubakire neza. Okay waba wihanganye rero ukabusohotse tukabaza tugatunganya ibintu tukaza kubakira hano hanze. Urakoze cyane. Yageze nyuma ho gatoya umujye mushyiramo metero. Okay merci. Witwa bande? Mu gace banyita Mr. Birikunzira gafuko. Witwa Birikunzira Mr. Birikunzira gafuko. Eh. Mr. Birikunzira gafuko. Mwagenzwaga n'iki n'iki mwashakaga kugira ngo abayobozi tubafashe? Ubusanzwe ngiye cukura ibitamo by'amazi kano kagari kacu. Yego. Abantu numvise ngo muri gutanga inguzanyo. Yego. Nanjye nanjye nyine ngo mwurize mite uko nigenze. Eh niwe usukura ibidamu by'amazi? Kuki se udasukura ibigabo by'amazi muri aka kagari kacu aho gusukura ibidamu by'amazi? Ni kumba nawe. Ah nashengaga rwose ntabwo. Ufite umushinga wumvise ko leta ishaka gutera inkunga uragira ngo tubafashe kubatera inkunga yayo mafaranga mushaka muzamura umushinga wanyu. Mwaba mwaratanze mituwere? Mituwere twarayitanze. Mituwere mwarayitanze. Ah ni byiza cyane. Ndumva icyo kintu ni sava cyane. Mwavutse ryari turagira ngo tubone umwirondoro wanyu? Musanzwe. Yego. Navutse mu muhindo wa Masaka. Wavutse mu muhindo wa Masaka? Muhindo wa Masaka ubwo waravutse mu he mwaka? Mbabuze. Navutse mu busanzwe ni ngiye wifura cya kigo gitanga irangamuntu. Yego. Wanavutse muri 1993. Imfura ya cya kigo gitanga indangamuntu ntago mbyumviwe yaravutse ryari? Mba muyobozi nawe ntabyo uzi n'ukutonura umuntu usobanutse. Gusobanuka bihuriye he n'ikigo gitanga indangamuntu 1993? Kuvuga bari abantu bose bumva bavutse ngo ziriya tariki biva ngo uko ababyeyi babo baba bari bagiye igihe bababyariyeho noneho kiriya kigo kikabafata kikabibyarira kikabihera ziriya tariki ya mbere y'ukwa mbere. Tariki ya mbere z'ukwa mbere? Ushatse kuvuga ko wavutse tariki ya mbere z'ukwa mbere muri 1993? Kare kose se iyo uvuga utyo ngaho nyere ku mushinga wawe wanditse kugira ngo unyihita unanyereka n'ingwate n'igipapuro kigaragaza ingwate ugomba gutanga. Ingwate? Nk'uko ndababwiye. Mutubabarire turashaka umutuzo. Muyobozi ni ngiye sukura ibidamu by'amazi muri kano kagari. Twabyumva. Ingwate ntayo. Kereka munyemereye nkazana nk'imbwa kuko niyo ngwate nabona. Muranyumvira? Murabyumvise? Ako nibyo byo mukaraga nyina ku kagwate. Ngatanze ngwate yimbura. Okay, areka leta ntabwo ari igifura. Iranakumva nta kibazo. Tuba twaje hano kugira ngo tubakire mugaragaze ibikorwa byanyu. Abantu ni batuma dutanga serivisi nabi reka mukupe.
ntabizi mwajya kuturega ngo kubakira twitaho mu telefone nayikubye kugira ngo tubahereze serivisi noze. Okay, icyo nagufasha rero leta ni umubyeyi koko. Icyo twagufasha ni kimwe, wowe genda utuzanira iyo ngwate yawe y'imvura, uzane n'umuntu gusinyira kugira ngo igihe ya mafaranga yacu twayabuze wayajyanye nk'umubindi tuzabashe kubona icyo tuyavanamo, kugira ngo ya mafaranga yacu tutazayabura tubashe kwehereza n'undi abashe kuba yamugirira akamaro. Muri urwo rwego rero urabona ko dufite abantu benshi wadufasha ugahaguruka byihuse ukazi izuba ritararenga kugira ngo udasanga twatashye. Turaba tukira aha ngaha utuzanira iyo mvura yawe n'umuntu uza kugusinyira. Murakoze cyane. Ngaho gira vuba wihuse cyane twakire n'abandi. Murakoze cyane. Ariko mwibyigane nababwiye ngo mwese murava hano tubakire ntumugire ikibazo. Nansanza. Ariko bari kurwose. Umuraho neza? Naho neza. Karibu rwose ni mwicare. Yes, ashimwe. Nahimbazwe. Muyobozi. Yego. Yes, ashimwe. Nahimbazwe. Jewe nitwa. Nitwa Pastor Mitobo. Pastor Mitobo. Jewe rwose ndi pasteri muri uno mudugudu. Yego. Abaturage bose baranzi. Abaturage bose barakuzi. Okay, ndabibona koko bagushagaye waje bagusuhuza buri umwe yifuza kuguhobera. Nanjye rwose nkumvisha ngo hari inkunga iri gutangwa, ndavuga ati reka nze nanjye nisaba ubundi hano mu gace hose baranze ndi ikimenya bose. Hano mu gace hose barakuzi ndi ikimenya bose. Turamubuze rwose pasiteri wacu. Urumva ko ufite ariko mujye ku murongo di. Muhagarare ku murongo ni mwese turabakira ntimuzire ikibazo. Indangamuntu yanjye ni iyi ni namaze no kumenya ku ijambo ry'Imana. Indangamuntu yawe ni ijambo ry'Imana. Bibiliya rwose. Okay, watubwira uko umushinga uteye. Umushinga rero ngo tubashe kugutera inkunga yego. Umushinga nge mfite no kwagura ivuga butumwa umurimo w'Imana mbese muri uno mudugudu wacu. Nkaba nava mu muhanda niko niho nigishiriza ubundi nka nkuba ku rusengero muri uno mudugudu. Ariko waje hano ku kagari ntabwo ari ku mudugudu. Eh, wowe urashaka kugira ngo ukore umurimo w'Imana ku mudugudu? None ukabuje kwaka inguzanyo yo kwako, numva se umuremyi ukorera si Imana bavuga iyi ngiyi tuzi yaremye byose. Kuki se itagutera inkunga ikakohereza ahangaha nguze yo gufata amafaranga ya leta aho kugira ngo ube wakora ibyo igutera inkunga ari yuko ari ifite amafaranga menshi? Ugize neza. Ni ukuvuga ngo ubundi Imana iravuga ngo abakozi b'Imana umurimo w'Imana uzatungwa n'intama zayo, kandi muri intama z'Imana namwe, niyo mpamvu mugomba gushyigikira umurimo w'Imana rwose. Uravuze se ngo turi intama z'Imana mwaje cyane rwose, mugomba gufasha umurimo w'Imana ugatera imbere. Okay, nta kibazo rwose, leta ni umubyeyi kandi nta nubwo yabura kugufasha. Mwaba mwazanye ingwate kugira ngo turebe koko igihe twabahaye amafaranga yacu tutazayabura kugira ngo tubashe kuzayasarura twongeye tukayabona kugira ngo tuyohereze abandi bantu babashe kuyabyaza umusaruro. Nibyo rwose. Ingwate nta yindi rwose na abakristo. Mfite abakristo bahagije hano rwose, abakristo niyo ngwate ikomeye biherekejwe n'ijambo ry'Imana. Ingwate na abakristo? Wabagwatirije hehe? Abakristo banje barahagije rwose, niyo ngwate baruzuye. Wababaza na bake baruzuye rwose. None se baba baragusinyiye? Kunsinyira se rwose n'ijambo ry'Imana rirahari. Twarabyumvikanye mu materaniro tugirana mu muhanda, turashaka kubaka urusengero ahubwo mudufashe inkunganya icyure rwose. Ntabwo ndimo ndabyumva neza ukuntu. Muri make reka ngufashe mu muyobozi. Uri kubona no mu gihe cya kera manu zaramanukaga Abisirayeli bakarya. Nanjye rero numvishe ngo manu y'inguzanyo yamanutse. Ndavuga ati reka njye kwaka inguzanyo kwaka kugira ngo nubake ubwami bw'Imana mu mudugudu wacu. Rero icyo nagusaba cyoroshye kandi ngira ngo urabyumva. Mu buryo bwo kugira ngo tworoshye no kugira dukoreshe igihe gitoya, ngira ngo urabona ko inyuma hari umurongo munini cyane. Ndabibona.
iyo mana yagutumye yaguhaye izo nshingano zingana gutyo turagira ngo ugende uyizane uzane niyo ngwati y'abakristo bagusinyiye urumva baze hano babihamye ko amafaranga yacu nituramuka tuyabahaye mu gihe runaka tuzabasha kuyasubizwa Kristo wonda bazana ariko Imana rwose ntage Imana Imana niyo yangombwa kuko niyo yagutumye isumba byose niyo yangombwa kuko niyo yagutumye turagira ngo ugende uyituzanire uzane nabo baturage bagusinye kugira ngo tubashe kugutera inkunga leta ni umubyeyi ntacyo rwose iraza kugufasha mu gihe ariko nakuciye mu ijambo muyobozi rikungora kandi reka nkubwire yego kera rwose hari umwami witwa Nebukadinezari yigeze yasuzugura gushaka kw'Imana rwose Imana imurisha ibyatsi rwose ndi kubona umuntu anize umurimo w'Imana nawe uzaba nka Nebukadinezari ushatse kuntera ubwoba ngo kangende nta kibazo bwahihute rwose ihute kugira ngo twakire nabandi yaraturambiye kandi urani hana karibu nacho mwatubwira amakuru yanyu salamu muyobozi muraho neza kwa kundi nyine tamaze nanjye ni yayandi ni yayandi witwa nde barazi no barazi nani twa kigingi umufano ukomeye cyane ukomeye cyane umufano ukomeye wa Rayon Sports nyine kuri za fita za twese futi butu wose bose baranze rwose ko za twese butu ni ndutanze baranze cyo kigingi no barakuzi nakubeke rero gym uyobozi urabibona urafasa ufata se nje muri katse baranze nje mu rucu kura wese aho bashingurira marimbi rwose ndi namba uno nje wari uzapfa gari ubwo tugushingure muyo yero nubwo ubona dusa n'abantu bakuze mu gakeya turi abajyambere twavutse mu kinyejana kimwe ntabwo ndi umuntu wo gupfakanukanya tuzarama nivuze ngo urashaka kubaho umusozi noneho urubirenze n'umusozi ngaho ukomeza utubwire n'ibindi bintu byatugenzaga kugira ngo twihute nawe uyu murongo uri hano inyuma nawo nk'uko nawe mbabwira rero akazi nkora ni ugucukura imisarane amarimbi niko kazi nsanzwe nkora baranze muri karitsiye ubusanzwe uri umucukuzi w'amarimbi ariko nkaba n'umufana ukomeye mufana ukomeye wa Rayon Sports rwose baranze kuri Instagram YouTube hose baranze ubona abafura banjye rwose mu bintu ndimo ndakubaza ngo witwa nde umushinga wawe ni uwuhe kugira ngo leta ibashe kugutera inkunga kwenda kuba ufana rero ufite ngo niba ari za Facebook na followers ibyo bintu ntabwo ari byo bitugenza kano kanya witwa nde umushinga wawe ni uwuhe ese inguzanyo ushaka ko leta iguteramo umushinga ufite ushaka ko leta iguteramo inkunga ni uwuhe nibyo bituraje inshinga kano kanya ni nabyo bitwicaje aha ngaha kuri rizwa muyobozi rero nta kubeshya nawe urafata ni nayo ndaho ugasatire nyine numva amaji ari kuvuga ngo yoyonga iki ngo ku kagari ngo batanze ngo amafaranga ngo bari gutanga amafaranga ndavuga ati wo nago nagwatwa mpita mikaraga nyine tu kujya mu mudu franga ayo mafaranga ni meza cyane kandi nanjye nyakire yangira akamaro gakomeye cyane akamaro rwose wayamaze iki nicyo nshaka kugira ngo umenye cyo naye amasa rero buriya ubundi ngiye baranze urabizi kwaje hano mu gasantere twenkora za dundu bwonko ariko ntago za dundu bwonko ntago nzongera kuzinywa muri imisi kushaka ka rufro ikindi umushinga wanjye ngiye baranze ngiye kigingi muri gato gato yanjye nyine urayibona gato yanjye no guhita nyirangagura cyama turacyarwanda famu kinini cyama toro cha Rwanda fomba kinini nkatangishyira mu mvumo noneho nkajya ninyesebura ubundi urabina najyamaga ku kasambi nyine karango gaciriritse ariko nyine yatangura hanyuma urabona amavi yanjye urayabona yari yarabaye nk'aho ihene nyine nkagerageza akaba nk'ay'ingurube nyine najyo nyine nkaba ndi kajya ninyesebura nafata nyine nawe kwaje nkajya ninyesebura nyine abana nyine niba arinshishemo nyine nawe mfite urumva ningira urwo rumatoro umwe arazataha nyine avuga ati nzagaruka kwa kigingi nyine ushatse kuvuga ko niba ntaguciye mu ijambo umushinga wawe urashaka kugira amavi nk'ay'ingurube ikindi no kujya ngo ugure matera uryamishaho abana b'u Rwanda ukabakorera ibyo byamfura mbi uvuga ntashaka ngo niba ngo no kugira ute kwinyesebura nibyo ushaka gukoresha amafaranga leta ishaka kugushyiraho
kugushyiramo ngo ubashe kwibyaza umusaruro eh so fata se ikindi kandi ntava kuri dundo bwongo ntajya kuri primus ntava kuri primus ntajya kuri za wisi cyenyine nk'abandi bose nagahindaga kabije kugeza muri uyu mwaka hari abantu muri iki gihugu bagitekereza kampa gusa koko wabyivugiye uti leta n'umubyeyi n'umubyeyi koko namwe mumeze mutyo ntabwo yaburi kibakorera ndakubwiza ukuri ko leta n'umubyeyi koko kandi igomba kubatera inkunga namwe igomba kubatera inkunga yo kubajyana mu kigongorora muco mukagororoka ndagira ngo nkubwire numara kugirayo icyari Sauli kizahinduka Pawulo nyumvira indeta ndagasuka nakugwalaye noneho ndumva imishinga yawe ntacyo twayakiriye rwose ntugira ikibazo twabakiriye mu gihe gitoya uzabona feedback wadufasha dufite umurongo munini ngira ngo urabubona wakiriwe nta kibazo turaza kugukurikirana twakira abandi nawe umushinga wawakiriwe ndagusezeranya ko mu misi mike uraza kuba wagezweho n'inkunga ya leta ntugira ikibazo rwose uzabasha kubaho neza amafaranga ni ko murari inkangu ngira rekane karaga nyine ubwo nakonde rwose ntugira umva muduhamagaye nyine tu yego yego tuzakwitaho rwose yego mugiye ndi ji baranze yego yego nagahinda gakabije muraho neza muraho mwitwa bande muragenzwa n'iki kumva na se mu kiri abana batuba nk'abakiri ku ishuri kujya narangije umwaka ushize yego narangije umwaka ushize nitwiri bageze bitwiribagize none se mufite mushinga ki mwifuza ko leta ibateramo inkunga ngira ngo urabone ko ari cyo gikorwa cy'abandi bantu tumaze akanya twakira ngira ngo wabonye na wa musore uvuye aha ngaha mu kanya muri vugisha ibigambo ngo niba ari ngo yitwa Kigingi ah yitwa Kigingi urakoze kunyibutsa ibigambo afite bidahwitse ngo kwinyese nabari ya leta tumenyere niko tumutunze muri karitsiye nizere ko nawe atari uko nguko tari uwo mushinga nzaniye ya ufite umushinga kisasa murakoze nange iryo tangazo nayo naryumvise yuko muri gufasha abantu bafite udushe imishinga mitoya yego ikaba yakwa gutwara minini nange rero muri urwo rwego nange nayo najemo ah urashaka kwagura umushinga wawe umushinga wawe uteye ute nicyo dushaka kumenya umushinga wanje ni ubudozi nkoresha indodo dore nuno mwenda nambaye nuwo nidodeye eh n'uyu mwenda wambaye niwo widodeye cyane rwose ah wow bimeze ne harya nihe kipe yamba perefu ah voilà wambaye neza cyane rwose uri smart cyane cyane rwose nandi makipe ariko nana yadodera kuko nkoresha indodo zitandukanye ah voilà niwumva se ndashaka kwagura umushinga wanje nkagira atelier nini ntambika abantu rwose bakazi wanje niwumva se ndakubwiza ukuri mu bantu bose nakiriye uyu niwo mushinga ufatika wonyine uwa mbere yaje ngo umushinga we ngo agwatirije abaturage ibiki n'ibiki ntazi undi ngo barashaka matera ngo kwinyensebura ibintu nk'ibyo bigambo bidahwitse rwose bari rwose njye mfite gahunda kandi ndashaka no kuzagira ngo narura rubyiruko ruri gupfira hanze nzabafasha ngo bazajye nabo byo bamenye rwose ibyo ndabivivuye umushinga wa rero urakiriwe rwose sinkubeshye urabona ndavivuye rwose umushinga turawufashe tuzakora ibishoboka byose leta igutera inkunga murakoze cyane yego kandi nawe umuhanda mwiza yego yego eh karibu mwicare mwebwe niki kibagenza muragira ngo tubafashe iki narengeza hano muri karitsiye urumva yemo kuvuga ngo hano umuntu wo gutanga ifashanyo ngo urimo gutanga imfashanyo nanjye nze muri rusange uje kwaka imfashanyo nje kwaka imfashanyo nicyo kikugenze ahangaha rero ntabwo turi gutanga imfashanyo ahubwo turi gufata ya mishinga mito mito y'abaturage tukareba wa mushinga ufatika leta ishobora kuba yateramo inkunga wa muntu akazamuka noneho ya mafaranga akazayagarura tukazabasha kohereza n'undi kugira ngo nawe akore agira ate azamuke kabisa none se amafaranga yacu wayapangiye iki urumva tuyaguhaye wayamaze iki amafaranga oya ngiye gusa nari narafata umushinga ariko gusa ngiye narinje nzi uko munguriza narinje kuguza gusa none se uradufasha se aba mwaratanze umusaza w'ugutekano ntabwo tubizi rwose nigeze mutanga mituweli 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 hajya ubwo mituweli ni iki mituweli mituweli dosante mituweli uburenganzira bwo kujya kwivuza ku mafaranga make
ntawiye wigeze utanga mituweli ntabwo ndatanga mituweli ntabwo nzi nibyo ari byo ntabwo uzi nibyo ari byo ujya witabira umuganda umuganda rimwe na rimwe rimwe na rimwe muri make nta gahunda ya leta nimwe wubahiriza ntabwo kereka rimwe umwaka urarangiye gahunda ya leta wayitabiriye rimwe none uje kwaka amafaranga ya leta ubundi se mwitwa bande amazina yanjye banyita kiritunga witwa kiritunga koko ni kiritunga kwitunga byanze noneho mume kunguzanyo kabisa niyo mpamvu washashanye tu nge nabyumvise nditavuga atenje kwaka inguzanyo rwose titabira gahunda za leta mituwere byo ntibikureba ari ku inzoga n'ibindi bintu nk'ibyo byo tu nibyo biri imbere none muje kwa uje ngo nimfashanyo gusa nta kibazo mwebwe mu bikorwa ko mubyumva ariko rero ubikore rero ngira ngo urabone amasaha ageze reka natwe tujye gushaka icyo duhisha imbere ngiye kugushyira ku mubare w'abazaza kwa gatatu kwa gatatu harya ngo mwitwa bande amazina yanjye ni Kiritunga witwa Kiritunga Kiritunga muzagaruke kwa gatatu saa moya muzabimugeza aha ngaha tuzabafasha ariko nuramuka udakurikije gahunda za leta nk'uko bisabwa uri muri cukuri rimva murayama ariko dukeneye kugira icyo dushyira mu gifungira ngo urabibona ariko murayama reka ndacyakubwira reka ikibazo cyawe tuzakimurira kuwa gatatu ngiye kugushyira ku mwanya w'imbere kuwa gatatu uzaze saa moya uzaba uri hano saa moya hano aba rero tuzaheraho buye tunakugire n'inama y'ukuntu ushobora kubaho neza wibeshejeho ubeshejweho n'amaboko yawe ndetse ukazamura n'umuryango wawe ufite umuryango se umuryango bayo oya ntago mbizi ariko muzayama uwa nidusanga umushinga ufatika tuzaya guhana ikibazo ubwo nanjye ubwo ntacyo okay sava noneho it's okay wabugiye natwe reka twitegure turebe ukuntu tujya kugira icyo duhisha mu gifu tuzasubukura kuwa gatatu isanga ni kuwa kangahe ariko ni muzayama nta kibazo nubu ufite umushinga ufatika tuzaya guhana ikibazo sazinduka yego yego murakoze cyane sazinduka yego yego ariko muzayame tuzaya guha abantu nyoboye ni urwandiko harya ngo kugira ute ukwinyensebura sibuko bose bagiyeho ubwo ubu nindi uri bumfashe kwinjiza ibi bintu navanye muri ofisi reka nzengera bumpamagara yawe ariko ntajye mba nipampye ko wagira ngo ndi umukomediye pe